kuba yarya rimenye kuko uyu musore Blaise wagiyemo Blaise sisura nabonaga ni macenga atanga passe je ndi bamubwira ndabwiye abantu nturo mukinyi shabakuye hanze tubakoze umuke abantu banjije biri baransetse cyane ni Blaise kuko nabonaga akina nkavuga nti numwe muri babandi baje nabonaga nari gukina urikije nibyo narengiye kubwira nana kubeshye n'ubwambere mbonye mbere no muri championat rwanda nari naramubona uje kije mpira mwinshi cyo pira kimwe akinana na nabakinyo bataka bini ntago bihuye no kukinisha n'abakinnyi ba defensive ariko uyu musore twa Blaise Nishimwe uko akina umupira aracenga arajya atanga arashakisha umupira akawufata akawuhereza abajya imbere gutsinda na pase yatsinze pase yahaye ja umupira akayiza akayiga yamaze pase yamaze rwose yanasomye mugenzi wari mugenzi we ibara Blaise Nishimwe kuvuga n'ibyo nitwoze tuvuga hari abakinnyi bafite impano bagifite n'inyota yo kuba bakina na national mashami nakomeze nagira abahe rwose amahirwe sinzi impamvu yakomeje kwizirika ku bantu bamwe bavuga ibyo by'amatabi yabirwa mu ndayi yabirwa basinze abajya mu mafeye akomeza kwizirika ku bantu batashobora kumugirira iko nivuga ngo umumaro kandi hari abakinnyi hari kwimamaza ahubwo icyo ndi kwibaza wenda turaze kukigarukaho nyuma ukurikije umwuka wenda na interview wenda mashami n'abari yatanze wenda mujya mwumvaga hari ku kibuga ariko mu by'ukuri mashami nawe yabonye ko igihe ari iki cyo kuva mu bintu bitari ngombwa byo gukomeza kwizirikana nko kubantu batazakarifiye amavubi batazagera gute agacyaza ikipe igihe ni iki kuko niba hazamo baka avuye muri Bugesera akaza Blaise akajya mu kibuga akagaragaza agatanga pass uyu munsi hari unamaze imyaka 14 ndavuga kuko ni 15 ariko muri iyo 15 ya ino wa undubanza azama bwa mbere tubare imyaka 14 nta passe mu gihundaje umukino umwe ipasi bya igitego iriyo atarwa ngo nibya bindi ngo nte nka 60 bashobora ko hari umuntu oya akavuga ati nayi prepare nerimenye umuntu atari umwe settingiye we yinanirwa abantu baze gusigara bamukomera wenyine ku gitiki ati nyuze mu bantu nka Jacques yaza gushakira igitego nkeka ko Jacques byari we bigire gute bimushyira mu kaga oya hari aho abantu bari wita bavuga bati ubwo rero rwose kandi none no musore akaba yaragiye bakinyi minota mikeye ntabwo ari match yose minota 90 byerekana ko rero Blaise Nishimwe abakinyi bo hagati baba umuhungu wa Mateso Jean Dodi bitonde aha ndavuga nka Manishimwe kuko ubonye uburyo apport nuvuga ngo uburyo ki uyu Blaise Nishimwe uko icyafasha ubu nuko ngo dufite abantu bashobora kuguha amapasi abantu